ntago bishoboka ariko akumiro karagwira namenye ibye Vava nawe azamenya ibye kandi buri wese azibarizwe mutwara cyane subiramo rwose uriya mama ari n'inshuti yanjye mbere yuko aza kwitangaza makuru yangishije inama Sandrine njyewe nta mugabo ngira ntawe ndashaka ariko ndi mukuru yarambwiye ati umugabo wanjye areba indirimbo za Bruce Melody ngo zitwa iki Akinyuma ubwo ngubwo ni ngo akanareba porono twari kuri hoteli hari akantu rero bakunda kuvuga kuri mama Sharirene yavuze bakakabara nk'ikosa ariko ntago ari ikosa aravuze ngo bagore mwige kuba indayi imbere y'iki y'abagabo banyu rero nk'umuntu ubyaye gatandatu numva nawe yari kubyiga rwose akajya nahara ku kibambasa akabyiga akabwira umugabo ati sheri atongera unyereke nyereka uko bigenda nyereka uko bikorwa mbikore cyangwa se ukamubwira uti rero simbishoboye ibi bintu watoraguye muri ayo maporono muri ibyo biki simbishoboye mugabo wanjye oya ngo we yashyigikiye abagabo ngo bajye bareba filime z'urukoza cyane umugabo we naramushyigikiye naravuze nti umugabo uko azakubwira mu buriri ngo hindukira gutya ntago ari ngombwa ngo wiri gugira ute ubivuga Vava niba kwihorere nta nikosa ufite ikosa rifite uwo mudamu waje kukugisha inama azi kutubatse ameze nka cyakimareje muri ki umva se namugiriye nanjye iyo nakora nje umugabo wanjye ambwiye niba ari pozisiyo niba ari pozisiyo nayiga da none se njya gusenya kubera iki yo nyize Vava ibyo avuga ni ukuri muri kamera ikintu kinzanye hano muri kamera guhura na Vava iminota 3 n'iminota we numwe urananangiye ngiye no kuvamo ni ikivuga ngo ngiye Imana iguhanaguye hama by'abantu bagusize umuntu nka Dogita mutekereza akaza kakururiraho akarira ku izina ryawe dore ikintu cyambabaje ariko Vava bari maso abari ikintu cyambabaje ukuntu Vava yitanze ngo mugabo wanjye we ndagukunda we uri kokonati amatiku ubundi uriyo wirebye ukabona ubwiza ufite ubona Dogita agukwiye ewe ni mwiza Dogita yegora ariko banza warashize banza Vava aramukunda ni mwiza njyewe rero sijya nkunda kugaruka ku muntu mu biganiro kundo rwa Dogita rwose Dogita mwashaka guprofita uyu ngunga mujyayo mu majye kuko nyine nimba umuntu aza kugusura wamubwira ati nanjye reka ngusura kanga yishakiraga akantu nyine kubita kamwe ka papa nyine ntago wamwita bakita bari kiganira cyane kubona nkabona igihimba kimwe ari ahantu h'umwijima hirabura yabaye umukara cyane ariko igihimba kimwe nkabona yabaye inzoka nkamuhamagara nkabimubwiye wabibonaga ari mu ijoro aba ntangiye gusinzira ntari nanasinzira neza ngo mvuge ngo nasinziriye cyane nkahita nikanga nkashigukira hejuru tangaza amakuru sinazanywe no gusebya umuntu bari abantu urabazi sirimu bari abantu arabazi ngewe ntacyo ashobora kumbaza hano yego kuri kwa bari bivuze ngo arabizi Vava byose icyo nicyo nahamagariwe yego da ntabwo icyo aricyo cyansanye umva ko abizi nababwiye ngo Vava zira gukora indirimbo biragutinda n'igihe twajyaga dutasasa imvune z'abahanzi akamperekeza nabaga ndi kumwe nande na Joyeuse n'undi mwana w'umukobwa akagutekera umureti warakavuze yaraje aradusura dutekera umureti nari ndwaye ariko azi guteka umureti cyane pe urumva utuntu twagiye dukurura Vava mu rukundo atari twishishe ahubwo uyu mugabo azi no gutanga keyi none Vava nashaka kubaza ijoro rya mbere ku munsi wo kwiyunga kwawe nawe waraye gute waraye wiyumva gute njyewe niyunga nawe naratashye mva kwa Bagiti turavugana ndamubwira nti rero indirimbo yavuyeho n'amafaranga kuri cano yavuyeho icyakubabaje ukimbabarire kuko nge sinzi iminsi maze sinzi yo nshigaje ntugute kuko umuntu ahindurwa n'iki n'ibihe rero ngewe Valentine abo bantega iminsi ntago ari bo bandemye nizeye yuko umugabo atangwa n'Imana kandi buri muntu wese ufite icyo yamuteguriye hatabaye y'Imana ntabwo abana abantu baduha amahoro ngo bikunde ndaguma ngira umujinya bishoboke biherereye bya bindi mbibone ndaguma se ubundi ntongane nawe birava mu induru n'impaka n'imirwano abandi bati ngo bizakugora kubona umugabo ngo kuko ngo uvugira hejuru kuko nkunda inka numva umuntu nkunda namuhinka yego ni kuko nanjye nzikunda ariko mbona abande ba Jennifer bakoze ibiganiro baravuga ngo mama ngo yaravuze ngo azaha ngo Dogita inka ngo yabishatse kuvuga ngo ajyana umukobwa we ku ngufu ngo yabishatse kuvuga ngo ngurituze muri make mbona rero bavuze gutyo rero abantu basesengura mugani bajye basesengura neza ndirera w'umunyonzi hari umuhungu duturanye iwacu twazamukanye aje gusaba akazi ko mu rugo ariho wajya kuvuga ngo bajyaga bampamagara Valentine twazamutse mu modoka imwe none se bazambwe nkabereka indangamuntu yanjye kandi bavuga umuntu sashakana n'umugabo bagatandukana nawe mana rero ngewe nta mutazi ubuzima bwanjye navuye Nyamasheke
ndaza njya mu kazi ko mu rugo ntawe ntibwiye ubuzima bwanjye nyuma narwanya urugamba rwo kuvuga ngo ntwite inda y'umupasiteri ntazi ntigeze mbona rero ngiye Vava izo mvururu zose ntago zizajya zivuka ari uko Vava avuze umubabaro we ndetse nimba n'uwo mugabo narashakanye nawe tugatana birandeba ntago bikureba niba nizo mbyaro ebyiri bavuga kuri Vava narazibyaye birandeba ntago bikureba nisobanura ntago umuntu uzamubuza kuvuga ugomba no kwisobanura ukaza ukavuga ngo bimeze gutya abantu bakareka kugufata mu bundi buryo nk'iyo uri umuntu aza akavuga ati Vava ngo afite ngo kundangamuntu ngo ariho imyaka 40 wareka beshyana ngo afite imyaka 33 iyo ibaye 40 se iyi baye 40 ababaye nishaka ugomba no kwitubabwiza Gasaro TV. Bakunzi bacu turabasuje aho muherereye mu mpande zose z'isi tubabwira ko tubakunda cyane mwebwe mureba ibiganiro byacu ibihe byose twakiriye Vava Juru muramubona hano imbere yacu ameze neza nta kibazo cy'ubuzima afite rwose Vava umeze gute? Ntago meze neza kubera umuziki wejo muri stade umunaniro wose niriwe nananiwe umva ntago meze neza rwose wire wananiwe ariko ntago waryamye se ko dukoze ikiganiro bwije ko ariyo mpamvu naryamye ariko ejo twarabyinnye umva mbese umunaniro wari utoroshye yego abantu bansabye nimero zawe barakwandikiye abantu benshi bagiye banyandikira abo hanze abo mu Rwanda nuko yego hari abantu benshi basabye nimero ya Vava ati tumuganirize n'abarakwandikiye ni byiza cyane Vava amakuru y'iminsi se mama amakuru y'iminsi ni meza ndashima Imana iyo bukeye umuntu agomba gushima Uwiteka ni nawe igitare gikomeye ku isabato uracyajya mu isabato nabonye hari umuntu wanyandikiye nawe ati ariko Vava ko no kuwa gatandatu nsigaye mubona mu biganiro ubu ndasigaye ajya mu isabato ryari ati ko nanjye ndi umudive nsengera mu badive ariko Vava mbanza yaraguye none sisengero zose azisengeramo ubona nkesha umutwe da nugutesha umutwe abagiye ku rusengero se bose arababarura afite imashini barura bagiye ku rusengero bose ntago bishoboka ariko akumiro karagwira namenye ibye Vava nawe azamenye ibye kandi buri wese azibarizwe mutwara cyane imbere y'Imana buri wese azabazwa ibye none se Vava iyi mpamvu nuko ngo watangaje ko gusengera mu badive nsengera mu badive nyine niyo mpamvu rero ubwo nsengera mu badive ariko tukagira n'indi groupe ya Kimironko ihurirwamo n'abantu bose isenga kwa gatatu umuntu yasenze ntiwamenya aho asengera kandi idini rya mbere njyewe njya nemera nubwo mbivuga bamwe bati ntago ari byo n'umutima w'umuntu ushobora kwirirwa mu rusengero ugasanga ni umutima w'umuntu rimwe ujya kumva umuntu arakubwiye ngo ngiye ngo ndi kurambagiza ngo ariko ngo ndi kumenyana ngo n'umukobwa ngo turi kubanza kumenyana rero njyewe ntago uzigera umenya umuntu kuko umuntu ni mugari ushobora kumurambagiza wa mwaka wose kuko ashaka aba umugore wawe akiyobereka akakwihishamo noneho ku mbyaro ya mbere ukabona wa muntu arahindutse ku mbyaro ya kabiri ukabona wa muntu arahindutse ku mbyaro ya gatanu ukabona wa muntu arahindutse hakava gatanya rero ntuzavuge ngo umuntu ngo umutima wese ngo ameze ate ngo uri kumumenya umuntu ni mugari ntago wamurondora ngo umumenye ntago bishoboka kuko agenda ahindurwa ni bihe hanyuma Vava nagiye mbona ejo harabanywereza link y'ikiganiro wakoze wagikoranye icyo kiganiro na Emi bamwe bati ariko se ego mushuti wanje bamwe bati ariko se Vava kamaze guta umuco cyangwa se atakiri ku gicaniro nkuko yahoze ati nibaza ku macano azi karebwa n'isi yose akavuga ati ngewe rwose mfite umugabo nahena ati ibyo nabisubiramo rwose uriya mu mama ari n'inshuti yanjye mbere yuko aza kwitangaza amakuru yangishije inama Sandrine ngewe nta mugabo ngira ntawe ndashaka ariko ndi mukuru yarambwiye ati umugabo wanjye areba indirimbo za Bruce Melody ngo zitwa iki ubwo ngubwo ni ngo akanareba porono twari kuri hoteli ngiye gukorana nande na Nepo ku rugendo arambwiye ati randi umufana wawe ati nanjye nje gukora ibiganiro ariko mfite intambara n'iki n'ibigeragezo ndamubaza none se ufite ibihe bigeragezo arambwira ati rero tubyaranye n'umugabo wanjye gatandatu ariko asigaye yarize imico mibi nese yihe mico yize ngo tujya kuryamana kandi tugeranye gatandatu ngo akambwira ngo ni impene ngo muhaka inyuma ngo ako kinyuma ngo yagakuye mu ndirimbo ya Bruce Melody ngo abona n'ifoto ya Shadibu ngo ahennye kuki kuri screen ya telefone ye ngo akamwereka ya foto ngo akamubwira ngo nawe
ariko ajya aryamana nawe noneho arambwira ati naganire n'abagore ducuruzanya bose bambwiye ngo nzatandukane nawe Sandrine naramubwiye ni nk'umuntu mubyaranye gatandatu ibyo akwereka nawe uzabyige hari akantu rero bakunda kuvuga kuri mama Sharirene yavuze bakakabara nk'ikosa ariko ntago ari ikosa aravuze ngo bagore mwige kuba indayi imbere y'iki y'abagabo banyu rero nk'umuntu ubyaye gatandatu numva nawe yari kubyiga rwose akajya nahara ku kibambasi akabyiga akabwira umugabo ati sheri atongera unyereke nyereke uko bigenda nyereke uko bikorwa mbikore cyangwa se ukamubwira uti rero simbishoboye ibi bintu watoraguye muri ayo maporono muri ibyo biki simbishoboye mugabo wanjye ariko ntuze kwitangaza amakuru cyangwa ngo ugende ubibwira umuhisi n'umugenzi mu bantu mucuruzanya cyangwa no muri karitsiye ubwo ronge naramubwiye ntiwazaga kwiga icyo gikorwa umugabo wawe gusaba ntago ngo ushyigikiye ngo utabana batandatu niwazaga kwiga icyo gikorwa umugabo wawe akeneye none se ubwo ari wowe wakishimira umuryango ureba umugabo cyangwa umugore barebe izo filime z'urukozasoni nyine we yavuze ko umugabo we ibyo bintu nta handi yabikuye sibye kuri porono ndetse no mu ndirimbo ya Bruce Melody wowe uri umugore wayireba ngo akinyuma rero njyewe naramubwiye ni kuva umugabo we yayirebye ugomba gukorana nawe izo gahunda agize gute agusabye ntago ngo ushyigikiye guta abana babiri n'umugabo ari icyo mupfuye nyine aho Vava yavuze nabi ni hehe nta kosa Vava afite oya ngo we yashyigikiye abagabo ngo bajye bareba filime z'urukozasoni umugabo we naramushyigikiye naravuze nti umugabo uko azakubwira mu buriri ngo hindukira gutya ntago ari ngombwa ngo wiri gugira ute ubivuga kwita Vava niba kwihorere nta nikosa ufite ikosa rifite uwo mudamu waje kukugisha inama azi kutubatse ameze nka cyakimareje muri ki umva se ndamugiriye nanjye iyo nakora njye umugabo wanjye ambwiye niba ari pozisiyo niba ari pozisiyo nayiga da none se njya gusenya kubera iki yo nyize Vava ibyo avuga ni ukuri ariko umuntu umeze nka Dr M wavuze ngo nagukunda reka nkubwire Vava umuntu umeze nka Dr M wavuze ko atagukunda uwo muntu Dr M wamukora ibyo ngibyo n'ukuntu yakugize tubwira umuntu umeze nka Dr M wari ukwe ariko uwo mumama rwose ntago ari ngombwa ngo azavugane ibintu abo uyu mumama uzamuhuze na Dr M abanyamakuru bazamuhuze nawe kuko nibo bajyanye kandi Vava reka nkubwire akabazo njye nibaje ese Dr M yigeze avuga ibyo mu buriri yaravuze ngo ntaga gukundara ubu se ngo ndwaye icyumuntu w'igitoma tinka urakunda nawe Vava mva nkubwiye Dr M rega nabwo Vava yakemera Dr M abantu babyumva no muri komite agenda ubivugira ari imbere ariko ikiganiro cya Vava ntugishimute iki ni ikiganiro iminota 3 niyo nguhaye nishira ndagukura muri iki kiganiro ntago ari we umutumirwa niwe Vava abantu bameze nka Dr M ukira mikoro numve uri kumva neza abantu bameze nka Dr M ameze ate Vava nari nabikubwiye nanabihanuye n'ahantu hose nabikubwiye ndakubwira ngo Dr M muramutse mubanye wakikorera ingutiya duherutse guhora arambwira ngo nitegure ngo kwakira ikirere ngo hari ikirere cy'amafaranga ngo abonye imbere yawe none wenda ndavuga nti bura Noheli byari kubera cyase ikirere cy'amafaranga niki ariko ndashimira aba diaspora n'ukuri badufashije pe iyo wicaye ukabona umuntu akohereje amadolari 110 akohereje amadolari 210 ntacyo mupfana nta kintu mupfana atanakuzi we yego abari cya kirere cyo kwakira amafaranga ngewe reka nkubwire ikintu kizanye muri kamera ikintu cinzanye hano muri kamera guhura na Vava iminota 3 we numwe uranananye ngiye no kuvamo ni ikivuga ngo ngiye Imana iguhanaguye hama by'abantu bagusize umuntu nka Dr M utekereza akaza akakururiraho akarira ku izina ryawe dore ikintu cyambabaje ariko Vava bari maso umva ikintu cyambabaje ukuntu Vava yitanze ngo mugabo wanje we ndagukunda we uri kokonati yandikiye igice ngo gisubiremo yego Dr M arakuba mu buzima bwawe ntuzongera guhura n'abantu bameze nka Dr M rero rwose nta kibazo nkigirana nawe yego barasubiranye ndacakundana se nta kibazo mfitanye nawe nta rukundo niruhari Vava nta rukundo ruhari n'izina ry'Imana nzasubira inyamasheke n'amaguru nta nubwo nzatega gasa mbivugiye aha uko habaye hafi nzasubira n'amaguru Vava uyu nguyu Valentina yamusabye imbabazi bibateranye biriya ni ibintu bapanze baravuga ngo Vava ni umwana mwiza reka tumusabe imbabazi araziguha kiriya kiganiro cyari kirimo Pasiteri Claude kirimo Dr M
ni ikiganiro cyari cyapanzwe cyo kubeshya cyo gupapira ahubwo vava atanga imbabazi we ntajya akunda nyine ibintu byahiye byacitse byagize ute wahoshora amatiku ubundi uriyo wirebye ukabona ubwiza ufite ubona Dogita Ema gukwiye ese we ni mwiza Dogita Ema ariko banza warashize banza vava aramukunda ni mwiza ngewe rero sijya nkunda kugaruka ku muntu mu biganiro ngo muharabike ikintu kiraho cy'ukuri nkivugaho niba ari umubabaro wanjye waca none umubabaro wanjye niba ari mwiza niba ari mubi byo biramureba n'Imana ye nimuzabana nje nduhanuza afite iki Imana yamugeneye kura y'amaso niba waranahengamye Imana igiye kuguhengurira handi ngenda cyano he narababaye no kurirega nayo niteguye guhembwa nari niteguye guhembwa byarambabaje cyane mvuga ngo reka nzayakureho yabaye menshi reka gwire ariko Imana ntiyagwereyemo undi mugisha se sha yagiye imperamo undi mugisha n'ukuri nagiye nunguka inshuti zikagenda zindemera Imana yarakoze ntabwo uzi ikintu cya Dogita M abantu baramye ngo namwise umunyamururumba ngo mvuga ko adakwiranye na Vava ngo mvuga ko ari igisambo ni bande babikubwiye ntabwo nakoze ibyo koze abafana ibyo bintu nakoze nibyo gufata umuntu Vava ntabwo ukuntu Vava ameze n'ubwitonzi ufite Dogita M umubonye wakwikorera amaguti ya mubiri yagusa ngo ngira amahane ngira amahane atewe n'impamvu kuza kuvuga ngo ufite abana babiri umugore n'ubyara mwabago bamwe mwaba diaspora umugore n'ubyara ugira amahirwe abona umugore ufite abana ujya mu kirere cyo gutereta hanze nkahambuka imipaka nkishakira kandi umugore wabyaye none abantu baraza ku mihanda ufite amafaranga kora hano ndakumva papa ndakubwiza ukuri ndakubwira ngo uri mu mabuto mu kiganiro cy'abandi mu kiganiro ariko icyo nababwira shuti zawe ufite amafaranga icyo nababwira Dogita M na Vava harimo towa ntibazabana kubera ko ukuntu umukobwa ureba hanakunda keya najya apfa kubabara ariko yababaye najya apfa kubabara ariko wababaye oya niyo mbabaye sinjya mara iminota 30 Vava aramukunda ariko banzu none cyo cyababaje cyababaje uyu ntago mukiza suko namutwaye cano uzi umuntu kwizeza urukundo ukanamukunda akakwegurira oya ntago ibyo urukundo nabyitayeho nohe uzi akarere k'iwacu uko kameze ntago ukundana n'umuntu utazi wabo ngo umwizere ngewe ibyo urukundo rwo ntago nari nkibyumvamo ko ruhari kuko yari wa muntu udashaka kumenya ahantu aturuka abo shaka kujyana mu majyepfo rero ntago nabitekerezagaho ngewe iby'urukundo rwa Dogita M rwose Dogita M ashaka guprofita uyungunga mujyanye mu majyepfo kuko nyine nimba umuntu aza kugusura wamubwira ati nange reka ngusura kanga we yishakiraga akantu nyine kubita kamwe kapa nyine ntago wabibana bakita bari kiganiro cy'abandi bareka nigendera ariko ujye babwiza ukuri abasore bose bashaka kurya akantu kakibana ujye babwira ati we mubaze mujye kora mukecuru Nyamasheke bamaze bamenye ko nta mikino ufitanye nawe ndabemera cyane inshuti zanjye mu ndemere nanjye ubu nguyu abwire nemero barazizi sharika mana Vava nibagakuzane rwose ubu basabanye imbabazi bameze neza bikomeza kubatera nta n'umuntu njya ngirana nawe ikibazo ngewe nimba mbabaye n'iminota 30 yarangiye sindagarura cya kindi igihe cyahise ngo ntago kigaruka basi muravugana neza nta kibazo oya ntago mperuka kuvugana nawe kandi mwarasabanye imbabazi mukiyunga simperuka kuvugana nawe maze iminsi nanjye ndi bize oya ntago aba bize ngo buri umwanya w'umukunzi Vava sha ndi bize n'ukuri noneho mbere wakoraga indirimbo ari bwuhuze cyane ubu ngubu none wabaye bize ku buryo ubura umwanya w'umukunzi koko urawubura birashoboka ikigaragara cyo Vava rero ari kugenda yikuramo ibintu by'inkundo akahita aba bize ngewe ariko kiretse niba ushaka ko mbisubiramo nabikubwiye ngewe urukundo rwa Dogita M nta rwari ruhari kuko ntago ngewe uyu muntu musabye ngo anyereke aho aba cyanyereka ababyeyi akanga mubonamo undi muntu yego none se Vava ko nabonye gutya mwiyunze buriya niyo mpamvu yatumye mwinga nyine twariyunze nta kibazo mfitanye nawe ariko ibyo by'urukundo ni iki n'ubundi na mbere hose nzi ko twazaga iwawe tugakora ikiganiro nkabikubwira yego urero gukundana n'umuntu ntazi wabo hari umwana wo ku Kibuyiri iwacu tubana agira umuhungu yamuhisha ahantu abeje bundi mukuru wamwohereje telefone ya 1.5 miliyoni arayimwiba wa muntu ubutakwemerera ko umenya ahantu ataha ntaguha adresse
nyine mbese umugendera kure birasa na bya bindi umukobwa ajya kurega ngo banteye inda abayobozi bamaze ati wayitewe n'uwitwa nde gusimbizi atuye hehe ngo ntaho nzi ibyo rero birasa nabyo nimba umusore ashaka kwina ngo aragukunda ntakwereke iwabo nifuze ko amenya umuryango wawe wa musore byanze bikunze abagira ate abari kukubeshya cyangwa afite icyagamije aheruka kuza kugusura uheruka kurota ari inzoka ibyo buriya nyine nibiriya byasobanuraga nibiriya byose byasobanuraga ntabwo mperutse kubirota yawe hari mu kiganiro nabakoresha nigeze kubakoresha ikiganiro ndababaza ese ngo nawe mupasiteri uzabasezeranya mu bukwe bwanyu mbabwiye Pastor Claude mwese muri itarutse atereka ariko uriya ntabwo namwemera icyizere mwagire Pastor Claude ni ikiye kugira ngo abe ari umuntu ubunga mu gihe abandi bose Pastor Claude rero navuga ko yasizweho n'iki yasizweho n'Uwiteka kubera yuko Imana ntibura uko isoza urubanza kandi Pastor Claude rero kuba atari kumusezeranya wenda asengera mu idini ngo nimba ari ryo kwa Gitwaza simbizi si ukuvuga ko atasezeranya abantu ahubwo nuko wasengera kwande bitandukanye wenda n'itorero ryanyu muri se Vava sasengera mu radeperira oya nge ndi umudive ni umudive ariko Vava ngewe hari akabazo kamatsiko mvuye mwaho umuntu wanjye nanjye mba numva uri kundya mba numva ashaka kuvuga mujye muntunga mikoro ubundi Dr M ni igiki yaba yarakuguriye kizima mu buzima bwavuga ati hari ikintu yampaye ko ngewe numvishije ko wowe wanamuguriye bivuze mu kiganiro ubundi we yakuguriye iki kizima kigaragara nk'umuntu w'umusore ubundi we mu buzima ni igiki yakuguriye avuga ati umusore byibura uragira ngo ibyo yanguriye nzo bitangaze nta kintu Dr M yakuguriye pe hari ikintu Vava ndamuzagira ukuri abana b'icyango gutugira ukuri sinshaka kumugarukaho rwose nta kintu kizima yakugurira urasi yaguhiye garuka kuri Dr M ashobora kuba yiga nta mafaranga afite igisobanuro nicyo ntabwo ariyo mpamvu ntabwo ariyo ariko se ku buryo wabona gufata umukunzi ngo mubwira ati tugende ngwe nabombo yo ku gati tugende mu mujyi mujye gukwerekanya Nyabarongo amazi hari hasi ku giti cy'inyoni umuntu ukunda nase ni ikintu cy'ikirengara Dr M agira ubugugu agira imiri nta kintu yaguha bombo ni ibintu bisanzwe hagaruka umwanika singo uyuvava mubaze ko tuvugisha ukuri nta kintu yamuguriye kandi we waramuguriye kigaragara Vava yarafite urukundo ushobora mutipara mubabaza ariko yarabisobanuye impamvu afite ikintu ni nkuko nanjye yangurira nawe akakugurira n'undi wese akamugurira Vava ngenda muzi Vava twega abantu biwacu dukunda amafaranga abantu b'icyango kugira ngo nabyumve ujya nabyumva neza tukuguriye tugwaye ikintu umve tugwaye ikintu tiba twagukunze cyangwa tugufite nyamara wagendanye n'umushi waba watomboye kuko abashi n'abantu bagira amafaranga kandi bakunda kurya ibintu ariko bayaha abantu bakunda kwirira inyama gusa abashumuri twikundira ibintu bitatu inyama abana beza abagore beza tugashaka abagore beza n'amafaranga Vava rero cyakoresha Dr M yari yanyanganyeje umutima wawe umuntu Vava gusomana na Vava mu kiganiro akamuha kabizo Vava kemera Vava atari yabataramukomveza mukunze ari gutamuha rushyi ariko Vava yarabisobanuye ko impamvu ibintu byanarangiye ngo yajyaga abona yahindutse inzoka kandi inzoka ngisobanura muriganya ngiye najyaga mbirota nijoro nkamuhamagara nkabimubwira akambwa ati rero ntago mbizi bivuze ngo yaragutekinika guhamagara umwe mwivuga butumwa arambwira ati rero uwo muntu uratabaye inzoka ati hari igihe kizagera wenda mutongane cyane ati cyangwa be hari ikintu ari bukuriganyeho nuko yansobanuriye ntabwo yakubeshye umuntu nibyo yararimo ibaze we urumva ubundi Imana igiye kukwereka umuntu ko ari umuriganya irabanza ikamukuzanira wowe ubwawe mbere yuko gutuma ku bana naramwamagaraga kenshi nkabimubwira ni narose ibi nge ikintu kiri bumbeho ndakirota wari se Dr M burarasenga niyinywera kugatama nkakirota noneho akavuga baramubazaga abanyamakuru ngo ubukwe byari mu kwa 12 nkavuga nti rero ibi bintu abantu barabihanura ariko nge ntabyo ndota kuko ngiye uyo narose ikintu njya no gusenga noneho nkategereza ko bahuza n'ibyo narose ubwo rero abantu tugahura kamanura baba ikimenyetso cy'ibyiza mu kwa 5 no mu kwa 7 simenye ibyo ari byo ariko nge nataha nkajya kubona nkabona igihimba kimwe ari ahantu h'umwijima hirabura yabaye umukara cyane ariko igihimba kimwe nkabona yabaye inzoka nkamuhamagara nkabimubwira wabibonaga ari mu ijoro aba ntangiye gusinzira ntari nanasinzira neza ngo mvuge ngo nasinziriye cyane nkahita nikanga nkashigukira hejuru amuhamagara ubwo rero nza kubaza umwe mwivuga butumwe arambwira ati rero ati uwo muntu abazakuriganya cyangwa se ukaba uzatongana nawe cyane
ngo nicyo bisobanura kubera ko inzoka isobanura kwiyuburura irahindagurika mu buzima bwawe bwa buri munsi amagambo bari amagambo nyine kwa kuntu umuntu kuko muri kumwe mutari kumwe ariko buriya ntiyakururaga ku gatama ashaka kubwira amaze kugahaga agatama kise agatama se ntabwo urizi inzoga ntabwo cyangwa inzoga Dr. Yama nayinyweye ntabwo yakabya simbi urabeshya ariko ubona style nuza esprit aba afite ntabwo mbizi aho yirirwa ntabwo mba ndi kumwe nawe naho ataha ntabwo nzi none se yagusoma gutumva umwuka ariko njyewe nuko mu myitwarire yiwe hari ibyo ashobora guhindura abona nawe bitari byiza nagize umubabaro wanjye wa cano ntago nzaza kwivanga mu buzima bw'umuntu ngo wanyweye agatama ngo wanyweye ibi kuko umuntu mutabana umuntu mutararana ntago ubuza ahantu yanyuze aya n'ubundi Vava ikintu kinunguye no kumva wenda Vava aravuze wenda ngo nago Dr. Yama amwe agatama kandi wo mu kigano hari ahantu wigeze kuba kowe ugerageza none se ngewe Vava juru nshobora gusoma kuri Knowless bitewe n'igihe runaka none se uwa ariko nkundi bikoma urumva mu buzima busanzwe nkundi bikoma n'amata ariko hakaba igihe urya nk'izo nyama bitewe na mibe nko kwa muganga bakakubwira ngo uzajye ufata ikintu gisharira wenda ukagifata mu buryo bw'uko wagize iseseme ariko cya kintu utagikunda utaranabyirutse ugifata ubwo rongeye mu bintu nkunda kunywa uzambaza amoko y'ibikoma muri Knowless rero nabwo iwacu mu banyagatulika iyo twatashye ubukwe abakobwa babo bose nizo usanga bari kwiba no ikiganiro ndavuga mu bukwe bw'abanyagatulika biwacu ko arizo zikora no ikiganiro ejo bundi twabonye cya kiganiro mwakoze na ba Pastor Claude abantu benshi bateye muri comment bitewe n'ukuntu babonaga amaso ya Dr. Yama ngo urabona ngo neza ngo basindishe ariko hari ukuntu umuntu ashobora kurakara ntago mbizi bari abantu bari biriwe kwa Bagiti urumva njyewe ntago nzaza kuvuga uko umuntu abayeho kwitangaza amakuru sinaza ngo no gusebya umuntu bari abantu urabazi siribo bari abantu arabazi njyewe ntacyo ashobora kumbaza hano yego Vava zubwenge we umva mbabazi zari zapanzwe yaje bamupanze ukuntu Vava vuze atabanyamakuru ni mukambaza ubujajwa kandi nyuma ya kamera mamuzi kuri kw'abantu bivuze ngo arabizi Vava byose icyo nicyo nahamagariwe ntabwo icyo ari cyo cyansanye niba ko abizi nababwiye ngo Vava zira wamubajije ngo kuki mwiyunze siko mubajije Vava yaje asanga abantu babiri batatu bicaye aza bamubwira ati tujye mu kiganiro niba uvuga ati ngewe byagenze gutya si ya ndirimbo nayishyizeho nazi ko baragukubita copyright nawe usubiza amaso inyuma y'umushinga ukavuga ati koko nibyo noneho mwasabana imbabazi wabona nta kindi kintu nkupfa ukagira gute niba perezida ahuza abantu bicanye biciye abandi bagasabana imbabazi urumva wowe umuvandimwe ari igiki waguma kumuhigira no guhigira oya Vava yavuye hano mu kiganiro wagiyeyo ko tumaze gukorana urumva ntago bye byapanzwe yasanze ahubwo bahari nyine bo bapanze bo bamupangiye kugira ngo tumugisha mu kiganiro yarambwiraga ati ngo no dukora ikiganiro ntigeze ambwira ati hano hiriwe abantu abanaba wabonye ko na mugabo wanje yari ahari wa mugabo wandera ngo ni Dabiju ni sibyo nakubwiye se umugabo Dabiju yari aho yaje asanga ibintu babikoze kandi ureba muri kiganiro cyitekereje oya nta nibyo bakoze ariko niba baranabikoze barakubwiye nese Vava uhagera ni wasanze Dr. M iyi naramuhasanze noneho ukuntu ikiganiro Pastor Claude yaciyoboye ameze nk'umuntu uvuga ngo yajemo hagati yajemo hagati bisa nkaho bigiye kurangira itonda ariko twumve ariko oya wimubeshyera ntago yari kirebye ikiganiro ariko uzi ko ngende umuhanuzi mba mbireba hari ikintu cyanunguye kuri Dr. M duherutse gukora ikiganiro na Hirwa aravuga ati se Vava indirimbo ye koko ati wayaprodinze gute ko nanjye nayibonye mukaba muri guhakana ngo nta yari iriho atubwo mwayikuyeho abaramubwiye ngo iyo nayo nindi content bakora amakosa y'amafaranga kugira ngo bakore konti ntekereza ko ibintu byose bashobora kuba bajya bagira gute babipanga yego ariko ngewe Sando ikintu yari agatwiko ndakubwira ngo twatwikaga mu kiganiro cy'ubu twagipanze gutya ngo dusohore irandirimbo nyine mbese abantu babyibazaho cyane kuvuga ati twari turi gutwika ni ibintu biri aho bisanzwe ariko rero ugiye kubeshya ikintu aho ngaho uzi abadesipora bagiye baduhamagara tuzabahereza sare tuzabatwerera umva ni hatari baraje radi imbabazi nawe aravuga ati
sinjya nkunda udutwiko tw'abantu dukoze ikiganiro kwa Jade Mbabazi dukoze icya mbere dukoze icya kabiri umuntu ntashobora kuvuga ati ndi gutwika ndi gushaka nanjye kwamamaza cano yanjye kandi Jade Mbabazi ni umunyamakuru abantu bizera bakunda udatangaza inkuru z'ibihuha wibuke ko na James na Oliva nabo bahereye kwa Jade Mbabazi akavumbura kuri nyuma niyo mpamvu ejo nabonye muri comment hari umuntu wabonye ikiganiro Vava wakoze aravuga ngo benshi banahamya ko mwaryamanye na Dr M shabo barambeshyera Dr M akunda kuba ari muri studio kwa Bagiti akava kwa Bagiti akanyura iwacu ni wa muntu ukubwira ngo wamuhaye rimwe niko babavuga ngo hari kamera ngo yatashye ngo bwije ngo ziramubona nyine mbese ibintu nyine nta naravuze ni Vava ndamuzi ashobora kutamuha rimwe ariko Dr M akaba yaragerageje kumusaba Dr M ni mico ye Sandiri isibye iriya ndirimbo yanjye imico ya Dr M namubonanye mu mezi 5 ntago ari umusore w'indaya ni umuntu witwara nk'aho ari umuntu mukuru ni wa musore mudashobora kugendana ngo azagufata ku rutugu ni wa musore mudashobora kugendana ngo azagusoma mu bantu ni wa musore mudashobora kugendana ngo aragukora mu mabere ngewe rero nagize umubabaro wanjye w'indirimbo yanjye uriya ni umusore w'umunyarwanda gukundana na Vava ashobora kubona bitarimo akazakundana n'undi rero ntawe naje gusebya ku itangazamakuru Dr M nababajwe n'indirimbo yanjye ya Prodinze ahandi hose ntacyo mushinga ariko niyo yanagusaba ubundi baba gushaka cyo bari muri comment agusabye niyo ari sheri sinzavuga ibyo ibidahari reka nkubaze urabona nka kwa kundi ku munsi wa mbere babunga wari babanje kubabara tubibona nyine ko babyakubabaje sibyo ijoro nari maze iminsi 2 yose mbabaye ikintu cyatumye rega ndakara cyane iriya ndirimbo bigaragara ko yayisizeho mu rukerera ninjoro ntihigeze ambwira ko yavuganye na Emika yayimuhaye kandi twaravuganye mu masaa 6 murangira ikiraka kwande kuri Egisiraje tujya gukora nayo turakora ntiyambwira ngo iriho ndiyo mamagara Sam ngo naze tuyishyireho kandi azi ko yagize gute ya Prodinze ubundi nicyo kintu cyambabaje nuko atigeze abimbwira naho yambwira ati hariho inshyashya reka nyishyireho nzagukorera izindi ebyiri nta kibazo kuko nubundi yari asanzwe ashyira hitwa koko nati ariko yabivuganye nande na Sam ubwo rongewe nuko yabikoze agasa nk'ubikorera agasuzuguro ntabimbwire tukirirwa mu kiganiro dukorana ntiyambwira ngo iriho turindi yo tujya kwishyiraho kandi atatubwiye ko ya Prodinze none ngewe yarambwiraga ngo impamvu ngo ya Prodinze mbere ngo yangaga yuko ngo azayishyiraho nyuma ngo bakamuhango copyright ngo ataramonatize niko yajyaga ambwira kuri ziriya za mbere ngo nicyo kibazo gituma hita abandi batese izo saa 5 z'ijoro wavuze na saa 6 z'ijoro ati yazaga iwawe ukamukingurira kugira ngo bigende bite kandi uzi neza ko yazaga iwanjye se ko yazaga mperekeje nanjye mvuye muri studio muri studio gukora indirimbo biragutinda n'igihe twajyaga dutasasa imvune z'abahanzi akamperekeza nabaga ndi kumwe nande na Joyeuse nundi mwana w'umukobwa akagutekera umureti warakavuze yaraje aradusura dutekera umureti nari ndwaye ariko azi guteka umureti cyane pe urumva tuntu twagiye dukurura Vava mu rukundo atari twishishe ahubwo uyu mugabo azi no gutanga keye none Vava nashaka kubaza ijoro rya mbere ku munsi wo kwiyunga kwawe nawe waraye gute waraye wiyumva gute ngewe niyunga nawe naratashye mva kwa Bagiti turavugana ndamubwira nti rero indirimbo yavuyeho n'amafaranga kuri cano yavuyeho icyakubabaje ukimbabarire kuko nge sinzi iminsi maze sinzi yo nshigaje kuko nge niba afitanye n'umuntu ikibazo mba numva niba kirangiye nshaka kugira gute gusabana nawe imbabazi kugira ngo twe kuguma guhigirana arambwira ati rero ntaribi ati sheri wanjye turi gukora indirimbo turaza kugira gute kuvugana n'intaha ubwo rero nahise nta numero wose ndiryamira kuva icyo gihe sindongera kugira gute kumuhamagara ariko naramubwiye nicyo navuze kibi cyakubabaje umbabarire noneho nanjye ndirimbo nagize nte ntayibagiwe nuko mperutse kuvugana nanjye Vava ariko disi ni n'umukristo umuntu ugira gutya akagerana ikibazo n'umuntu nta mahoro mbona mu mutima je kuguma mpigira umuntu kuguma ngirira umuntu umujinya ntago mbishobora mu minota 30 shora kugira umujinya nkahurutura amagambo menshi ariko nyuma ya minota ngasubiza amaso inyuma nkavuga nti koko nibyo shora kubiza ingaruka atarazi ko ziri bubeho ashobora kuba nawe yatabitekereje cyangwa se byanabaye reka niturize n'ubundi se ndaguma ngira umujinya bishoboke biherereye bya bindi mbibone ndaguma se ubundi ntongane nawe birava mu induru n'impaka n'imirwano abandi bati ngo bizakugora kubona umugabo ngo kuko ngo uvugira hejuru rero ntago bo ngaba ari bo batanga iki umugabo hari umumama yerutse gutanga ubuhamya aravuga ngo ndamutse norosoye ibyawe nkorosora n'ibyundi twasanga ibyawe ari byo bibi kurusha
ibyanjye. Rero igihe umuntu yarakashobora kuvuga byinshi, natangiye mvuga ngo umuntu ni mugari, ushobora gushaka umukobwa atavuga yagera mu rugo akavuga, ushobora gushaka nyine mbese ntago ntago ujya umenya ngo urajera umuntu gute, kuko umuntu ahindurwa n'iki n'ibihe. Rero ngewe Valentine abo bantega iminsi ntago ari bo bandemye, nizeye yuko umugabo atangwa n'Imana kandi buri muntu wese ufite icyo yamuteguriye. Hatabayeho Imana ntabwo abana abantu baduha amahoro ngo bikunde, hatabayeho Imana ntabwo abana abantu batugenera ibihe badutega iminsi rwose. Ngewe Vava ibyo avuze nibyo. So Vava, reka tuhereze ukuri none n'abantu baza bakigirana basesengura bagasesengura ibintu batazi, sibyo? Umuntu bita ngo Tuyishime Munyonzi uramuzi? Oya, ahubwo twigeze gukora ikiganiro nimba ari iwawe. Noneho mama yigeze kubona ibiganiro twakoze, araza arambwira ngo Vava, ngo ese nguriya muhungu ngo muba muri gutwika bya bindi mujya muvuga ngo cyangwa koko aragukunda ngo ko akora ibiganiro byinshi muri kumwe, akaba azaza kunsura. Yego. Noneho ndamubwira nti rero dukunda gukora ibiganiro, ariko arambwira ngo arankunda sindamenya iwabo, aza kuzambwira ati mumpe tuvugane, nza kumuha bakurana ikiganiro kirekire. Avugana na mama. Umunsi wa kabiri namura mu kazi wanjye baravugana. Noneho ngiye mu bukwe ku itariki 6 bamarambwa ati yewe, ati rego uno musore ni umusore mwiza, ati nimba kubwiza ukuri azaba umukwe, ati dore nzamubagirira sekurume ni henera ari kunyereka ziri hehe mu rugo. Nuko noneho ndamubwira ntuzabura kumubagira isake ko bako binanga inyamasheke baba bagira isake umubagire isekurume, ariko hari mu rwenya nyine turi kuganira. Ubwo rero tuza gukora ikiganiro niba ari kwa ntuza kwa Bagiti, niba ari kwande sinzi aho twakoze ikiganiro, avuga ukuntu yavuganye na mama, nanjye musubiza uko mama yambwiraga anterera urwenya. Noneho arambaza ati se umuntu ukunda wumva wamuha iki, yihe kadi mushimishije? Ndavuga nti kuko nkunda inka, numva umuntu nkunda namuha inka. Ni kuko nanjye nzikunda. Ariko mbona bande ba Jennifer bakoze ibiganiro baravuga ngo mama ngo yaravuze ngo azaha ngo Dr. Yeminka, ngo yabishatse kuvuga ngo ajyana umukobwa we ku ngufu, ngo yabishatse kuvuga ngo ngurituze muri make. Mbona rero bavuze gutyo. Rero abantu basesengura mugani bajye basesengura neza. Ndi rero w'Umunyonzi hari umuhungu duturanye iwacu, twazamukanye aje gusaba akazi ko mu rugo, ariho ajya kuvuga ngo bajyaga bampamagara Valentine. Twazamutse mu modoka imwe, atuye hakurya y'iwacu ahantu bita Ikimpindu. Udusozi twacu turarebana, tuzamukana mu modoka ambwira ngo aje gushaka ngo akazi i Kigali, yakora ikiyede, yakora ikinyonzi, ariko aje gukora akazi ko mu rugo. None rero nsigaye mubona ari gukora iki? Ibiganiro. Wose ngo niwe witwa Tuyishime wo Munyonzi? Oya, ntabwo yitwa Tuyishime, ahubwo yitwa Maniraguha. Yitwa Maniraguha Theoneste. Cyetse nimba ari rindi yihimbye. Oya, nuko numvishe bavuga ngo nyine ngo Vava ngo afite ngo umuhungu ngo wamuteretaga wo mu cyaro ngo witwa ngo Tuyishime. Ndeka no kubeshya, turaturanye gusa. Agira bene wabo bakunda gukora ibintu by'ubwubatsi baba za Gasanzi, babasaza nyine biwacu twari duturanye kera, baza bakora iby'ubwubatsi, nibo yaje agendera, ariko umunsi nzi Kigali twarazamukanye. Nabonye yaranabisobanuye mu kiganiro ngo namusize mu kazi ko mu rugo, ariko kuva icyo gihe ntago najyaga mvugana nawe kuri telefone. Urumva abantu bati rero ubwo ngubwo rero Vava uwo Tuyishime bavuga ko ari umugabo ngo bigeze gushakana ngo bagatandukana. No kubeshya, uwo Tuyishime twarazanye atuye hakurya mu rugo Ikimpindu. Ubu sinzi ahantu abasigaye mbara akora ibiganiro yambaye ibintu by'ibisarubeti ari mu gikoni. Abantu bashobora kuba bavuga ati bafata Vava akamugira harya umuntu arashatse kanya n'umugabo bagatandukana bamwita umuki. None se bazambwe nkabereka indangamuntu yanjye, kandi bavuga umuntu sashakana n'umugabo bagatandukana nawe. Mana rero ngewe nta mutazi ubuzima bwanjye, navuye Inyamasheke ndaza njya mu kazi ko mu rugo, ntawe ntibwiye ubuzima bwanjye. Nyuma narwanya urugamba rwo kuvuga ngo ntwita inda y'umupasiteri ntazi ntigeze mbona. Rero ngewe Vava izo mvururu zose ntago zizajya zivuka ari uko Vava avuze umubabaro we. Ndetse nimba n'uwo mugabo narashakanye nawe tugatana, birandeba ntago bikureba. Niba nizo mbyaro ebyiri bavuga kuri Vava narazibyaye, birandeba ntago bikureba. Ahubwo ngensetswa n'umuntu ujya guharabika umuntu ari uko abonye ari mu rugamba runaka. Vava tugira amahirwe tubwiriza abantu bose ukuri ibintu byose abantu bagenda bavuga, baza bavuga uretse azavuga ibye sibyo?
nk'uko tukira ariko nanone uzanisobanura ntabwo umuntu uzamubuza kuvuga ugomba no kwisobanura ukaza ukavuga ngo bimeze gutya abantu bakareka kugufata mu bundi buryo nk'iyo uri umuntu aza akavuga ati vava ngo afite ngo ku ndangamuntu ngo ariho imyaka 40 wareka beshyana ngo afite imyaka 33 iyo ibaye 40 se iyo ibaye 40 ababaye nishaka ugomba no kwitubabwiza ukuri ubundi vava mureke mbabazi hari umutunze hari waryi wabo vava hari ugutunze none sibyo nabyo bibi kibazo gute yego da vava ninde ugutunze nakasa mutwe mbese mbanze nibarize vava ninde ugutunze ndabizi se ninde ukugaburira se si wigaburira umva ni hatari none se vava nimba ari mukuru hari ikibazo imyaka niba ari myinshi ndumva nta kibazo gihari ikibazo bari guhuza ibyo ngibyo batavuga ngo niyo mpamvu Dr. yamwanze ngo nuko vava ari mukuru ngo kandi ngo akavuga ngo uriya mukobwa rero nababwiye iby'umubabaro wanjye ibindi bagenda bazana ni amagambo ni ikintu ruca abana mugani wa barafina yego tubanze turekurye oya nta kibazo reka dusoza kuko bishobora kuza gukonja ntago bikonje icyambere ni akazi icyambere ni akazi none vava nubundi tubanza tureka Sirimu aravuze anyibutse iri iwacu hari abahungu bajya gurambagiza ahitwa ku ibereshi iyo za kwishyamba noneho umuhungu agakurikirana cya kimasa cya wa mukobwa ariko akaza umwate warageze mu kibuno mbese saa 5 z'ijoro cyangwa saa 4 sanga hatuye umubabishi yavuye mu ishyamba ariko sibyo ko bashyize arahasize icyayi none ugasanga induru ziri kuvuga ku musozi ashatse umukobwa w'imyaka 40 ariko afite amafaranga ariko n'umukecuru ugasanga nyine induru ziri kuvuga mu bantu rero abantu ntago wagira gute ntago wabavuguruza nigeze kubona umuntu wakoze ikiganiro kwa Gerard Mbabazi avuga ngo arusha umugabo w'imyaka 5 ye ntekereza rero ko umusore wakurambagije ashaka mu bana ataza ngo avuge ngo uriya muntu aranduta ataza ngo avuge uriya muntu andusha imyaka abantu iyo bakundanye bagapanga kubana habamwe ibyumwe muri bo bagira gute yihanganira ntago abantu bose ariko babagire gute bangana rero ntekereza yuko vavaje rusibye ko iyo myaka 40 ntarayigeramo mbaye mfite niyo myaka 40 nizera ko byabinde ntawe bigira gute bire ariko na comment reka mbwira abantu nabonye arabandika ejo twazi tuzisoma mu mvuga itari nziza ngo nubundi go vava ngo uyu mukecuru ntago uriya musore ari kubana nawe ngira ngo ntago vava umukecuru babona mfite imvi babona mfite abuzukuru babona mbye gatanu babona n'uzukurushe sando ngiye hari ibintu bijya binyo bahukuri bamenye imyaka ufite batazongera kukumenyera ngiyewe rero navutse 97 mukuru wanjye yavuze 9 musaza wanjye yavutse muri 89 turi abana batatu twari batanu babiri bagira gute barapfa ndetse rero niyo nagira imyaka 40 ngiye vafashe ntacyo bimbye none se kuki bakubeshyera we ubaze kuba waravutse 9 kagiye imyaka 40 icyo kinyoma aricyo ari buhahireho kuri YouTube kuki atagikubitaho nge rero vava nta kintu biba bimbye umuntu azageza avuga ibyo abonye byose katuranze tureke vava nta kintu biba bimbwiye ngewe sinjya nita ku binyoma ndeba ku mafaranga nkareba ngo ninjije iki uyu munsi nkareba ngo nakoze iki rwo kujya gutekereza ngo uva ngo bavuze ngo mfite imyaka ngo 50 ngo 40 nta mwanya mbibonera vava ati ngewe ntago nakundana n'umuntu utajya unyereka iwabo niko vava ukabona wa mugani amaherezo ari kuzaba yahe muri urwo rukundo nyine urategereza ugaheba ukavuga ati se wenda amezi 5 atarambeshye ati cyangwa se nyine ntago nawe ubura kwibwira mu mutima wawe ikintu runaka kandi rero uko amuga ati se uzanyereka ryari ngo tuzajyayo abanyamakuru bamubaza ngo biracyari muri process bari muri process ubwo nyine ukumva ntago bibyumvikana ubwo rero nawe uri umuntu utari ikigoryi ushobora kwisobanukirwa neza shava vaza ubwenge nukuri wa mugani wabuze ukundana nandi wabuze uwo muntu wakora iki wabuze wanasanga hari n'umuzamu ntose mubeje ugendeye kuri ya comment cyane rwose ntago mbizi we yaravuze ko yiga muri kaminuza kandi akaryama ngo yiga kaminuza yarambwira ngo nihera nirake none nyuma yari kubweje ndatubwiye ko nayo oya kuva mbere yavugaga ko yiga ngo muri kaminuza kuva mbere ariko ntago mbizi nta nuraza hari abanyeshuri bajya bampamagara ngo barafana ngo biga iyo muri nirake nimba bigana arababajije nyine ngo yiga icyiciro cya 3 yiga manywa se yiga manywa ngo yiga manywa ngo agataha saa 6 nijoro kucyo ryama saa 8
wenda bavuye mu ntuza mu gukora indirimbo umuzamu bwo ngubwo inirakesha niho nize nzabaza abantu kwa muzi dore twize na bimwe ngo yiga law nawe wize bya law ariko rero mureke mbabwire abantu mwiga law umuntu wiga law aba ari umuntu usobanutse urumva aba ari wa muntu ufite ahantu aturuka none nimba uri umuyobozi abandi bayobozi mwigana cyangwa se mukorana bakakubona ku itangazamakuru uri mwurandavura uri ku ndavura ku Gasaro TV.